Kirampitanye. Ya, ko nigenje rero uno munsi ndakora ngura agacupa, ko numva iminwa yumagaye, bihaha byo ndumva byakongotse. Ndabigenza ntuyu munsi rero, ko ndeba mu mayira yose simbone n'umuntu utambuka, nabonaguriye bose wewe, koko mbure nungurira agacupa nubwo kaba gace, ariko ntacyo. Uriya muntu mbona utunguka, ko mbona ari nka mwarimu Kamanayo, ntabwo yancika, namukuramo icupa. Ndabizi, barabongeje kandi babongeje menshi, ni nabwo bo ubwabo bivugira ko bayoza igitiyo. Reka ze, ntabwo ancika pa. Sa ningende pe, njya kwiheba ingata ikagwa. Kamanayo mwarimu twarabanye, ntabwo ari bunshike, aranguriye icupa ye. Iri ndarisomye da, iri ndarisomye rwose, inkuba y'ishegereka. Komera, komera mwarimu Kamanayo we. Komera, komera. Neza neza, ndakomeye. Muraho mwarimu mwiza? Rwose. Nuko njya kwiheba ingata ikagwa rwose. Iraguye Ese rwose. Gutya mbona nakubonye. Urambonye. Narebaga mu mayira yose nahebye, ubu ndeba nakakaye, ibihogo yumagaye, ibihaha biri gushya, ariko ndakubonye rwose. Ndakubonye. Urambonye. Ubwo rero mwarimu, ikintu nashakaga ni iki ngiki. Iki gese uba mwana muze ku ishuri. Oya, ndagira ngo ufashe ungurire agacupa iry'uyu munsi. Barabongeje, ndabizi, barabongeje amafaranga menshi. Ngurire agacupa mwarimu, ngurire agacupa nuko. Ah, nta kibazo. Nta kibazo. Bara rwose ungurire Uretse, agacupa. uretse. Bara ungurire agacupa. Mujya muvuga ko muyoza igitiyo rwose, ubwo Ariko se, kangurire, kangurire. Wereka maze mpamagare muri minisiteri ishinzwe imishahara. Ntacyo uhamagara, ariko rwose unzirikane. Ibyo uri kuvuga. Aha ni ukuri pe. Hanze mpamagare. Halo. Muriwe minisita? Muravugana na mwarimu Kamanayo. Nigisha muri segonderi mu mashuri yisumbuye. Isomo ry'Ikinyarwanda mwaratwongeje rwose, mwarakoze. Nagira ngo nyine hari ikibazo mugiye kunkemurira. Mugiye kunsobanurira. Kubera iki mwaratwongeje? Ni byiza. Kubera iki mwatwongeje? Buriya mwari mugamije iki? Twabongeje mwarimu Kamanayo. Ni uku biriya byo ni mu nshingano za leta, kandi urabona iyo n'umwana ibiciro biba biri gutumbagira ku isoko cyane. Niyo mpamvu twagize tuti mwarimu akomeze yiteze imbere, amafaranga twamwongejeho. Nta bindi bintu. Ariko se buriya ubwo nta kindi mwatwongeje, ni ibyo ngibyo gusa, nta yindi? Murakoze bwana minisita, murakoze cyane rwose. None ubwo mu mpamvu wumvishe bavuga hari ibyo kubagurira icupa birimo? Mbwira. Izihe zatumye babongeza se? Ntacyo numvisemo, ariko oya, ariko Kamana ntabwo ariko se buriya nka Kamanayo mwarimu, buriya iyo ampa ubusobanuro atagombye kubanza kunyishongora ahamagara muri minisiteri, ntabwo nari kubyumva. Nta kundi.